Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baje ku izina ry'Imana iri mu nyiri imbabazi. Shimwe n'ikuzo n'iby'Uwiteka Allah umuremyi w'ibiremwa byose. Ndamye yuko nta yindi Imana ikwiriye gusengwa mu kuri uretse Imana imwe rukumbi ariyo Allah ntibangikanywa n'icyo ari cyo cyose. Ndetse ngahamya yuko Muhammad ari umugaragu w'Imana akaba n'intumwa yayo. Turasaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala yuko yamundagaza amahoro n'imigisha bye n'abiwe n'abasangirangendo be n'ababakurikiye mu byiza n'abazakomeza kubakurikira mu byiza. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushyira muri umubare. Turashimira Allah we watuyoboye idini w'Islam. Ntabwo twari kuyoboka idini w'Islam iyo Allah atayituyoboramo. Ni inema ikomeye cyane, twakagombye kurushaho gushimira Allah we watuyoboye idini w'Islam. Ni nayo mpamvu ni byiza umwemera Mana Muislam kazi buri munsi guhozaho gushimira iyi nema idini w'Islam. Nkuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabitwigishije, no guhozaho gushimira iyi nema nabyo ubifitiye ibihembo, yaba ari hano ku isi cyane cyane ejo hazaza ku munsi w'imperuka. Naye mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye ati uzavuga aya magambo inshuro eshatu mu gitondo, akayasubiramo inshuro eshatu ku mugoroba, ariko akayatekerezaho akamenya n'ibisobanuro byayo, uwo ngo mu by'ukuri Allah ku munsi w'imperuka azamwishimira. Man qala thalatha marrat hina yusbih wa thalatha marrati hina yums kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu yawma al-qiyama au kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Umuntu uzavuga aya magambo inshuro eshatu mu gitondo bada salati al-fajr, akayavuga n'inshuro eshatu ku mugoroba uhereye kuri bada salati al-asri kugeza izuba rigiye kurenga, cyangwa se utabonye umwanya ukabivuga bada salati al-maghrib. Intumwa y'Imana iti uzavuga aya magambo inshuro eshatu. Ntabwo ari ukuyavuga ku rurimi gusa, ntabwo bihagije ku rurimi, ahubwo birasaba no kuyashyira no ku mutima, ukayavugisha ururimi rwawe ariko ukabitekerezaho cyane, ko bizagufasha gusobanukirwa ubuyisilamu, bizagufasha gukomeza gukunda Allah, bizagufasha gukomeza gukunda intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bizanagufasha cyane gusobanukirwa ubuyisilamu no kuryoherwa nabwo. Ayo magambo nta yandi: raduitu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya. Inshuro eshatu buri munsi mu buzima bwawe bwa buri munsi Allah arakwishimira, fi dunya wal akhira. Ariko ntago ari ukuyavuga gutya gusa ku rurimi, ahubwo ni ukuyavuga no kuyasobanukirwa n'ibisobanuro byayo. Ni icyo agusaba aya magambo? Hari abantu bumva adhikiri adua bakumva ari amagambo uvuga ku rurimi gusa birahagije. Oya, na magambo umwemera Imana avuga ariko akagira icyo amuhindura muri we. Adhikiri ntago ari ugusingiza Imana gusa ku rurimi, subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, cyangwa se kuvuga astaghfirullah astaghfirullah, ntago bihagije bavandimwe Islam. Adhikiri gusingiza Allah kwibuka Imana ntago bihagije ku rurimi gusa, ahubwo bigomba kukubaka muri we muri iman, kubera ko harimo inyigisho zihambaye zigomba guhindura umwemera Imana. Raduitu billahi rabban ni ijambo rya mbere ubwira Munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni nkaho hari itangazo uburimo uratangaza ukoresheje ururimi rwawe ariko bivuye ku mutima wawe. Raduitu billahi rabban, nejejwe nshimishijwe yuko Allah ari umurezi wanjye. Iyi ni tawhidi ya mbere, tawhidi rububiya, hakazamo na tawhidi uluhiya
tawhidi zose ko ari eshatu na tawhidul asma'i was-sifat. Ibi ni ibintu mwemera mana agomba gusobanukirwa. Ntabwo ari ukuvuga aya magambo gusa ngo shekhe yatwigishije nyuma umuntu ambwire ngo mwigisha aya magambo. Nibyo nayakwigisha ukanayafata mu mutwe, ariko ntabwo ari ibyo bihagije gusa mu Islam. Niyo mpamvu iri somo turyiga. Ubundi iri somo umwanditsi w'iki gitabo yacyise fiqhul ad'iyati wal adhkar. Nasaba Allah azanshoboze kino gitabo kugishyira mu Kinyarwanda biidhnillah, nubwo byazatinda ariko ndasaba Allah. N'ibindi bitabo bigiye bitandukanye tuzafatanya n'abandi bamenye inshallah ta'ala nk'uko bikorwa. Ariko bavandimwe Islam, natangiye mvuga ngo dushimire inema y'idini w'Islam. Mu gushimira inema y'Islam ni mu buryo bugiye butandukanye, harimo no kubivuga ukoresheje ururimi rw'aya magambo mabwira twigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umwiza mu biremwa nawe yavugaga aya magambo, yarayavugaga, ntago yatwigisha tuyavugiye ngo ntayavuge, nawe yaravugaga bavandimwe Islam. Fi hayatihi, mu buzima bwe bwose, raditu billahi rabban, nshimishijwe nejejwe yuko Allah ari we muremyi wanjye. Raditu billahi, Allah ismul jalal. Aya magambo agomba kukwibuka, kukubaka muri we, muri imani, muri tawhid, ukagira icyizere, ukemera Allah wenyine, akakuvanamo ibyiringiro, kwiringira ikindi kitari Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Harigisha tawhid. Nemhamvu muri surati Swafat, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma suratu Fussilat, innal ladhina qalu, babandi bavuze, innal ladhina qalu rabbuna Allah, umuremyi wacu ninde? Allah. Ariye magambo mwemera mana subiramo mu buzima bwe bwa buri munsi, no kwigisha abana bacu, tugomba kubigisha abana bacu gutangira kumenyera kuvuga aya magambo. Umwana agitangira kuvuga mwigisha aya magambo, ayasobanukirwe, akure afite tawhidi muri we. Niyo mpamvu Allah muri surati Fussilat atubwira innal ladhina qalu rabbuna Allahu, babandi bavuze Allah niwe muremyi wacu, niwe murezi wacu, bakagira tawhidi. Thumma istaqamu, bagasobanukirwa iri jambo bakagira igihagararo muri iri jambo. Ntago wavuga aya magambo ukajya ku bapfumu, ntago wavuga aya magambo ukirirwa inyuma y'abantu, ibyiringiro bya biri inyuma y'abantu. La, ntacyo yakumarira abavandimwe Islam n'uyo wayavuga buri munsi. Walidhalika yaqulu lana alhabibul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam idha sa'alta fas'alillaha, nusabu sabe Allah. Reka kwiringira umuntu, reka kwiringira ibintu. Niyo mpamvu haje umusangiranye ndabwira ya Rasulallah dullani ala amalin idha amiltuhu yuhibbun illahu wa yuhibbuni nas, ngira igikorwa nyigisha. Mwumva basangiranye uburyo bagiraga urukundo rwo kumenya no gusobanukirwa. Dutandukanye natwe muri iki gihe, tutegera abamenyi bacu, tutegera abaturusha n'ubumenyi, tubagisha inama, ni gute tubaho, ni iki twakora kugira ngo Allah twishime. Aba bamenyi bacu ni bo bafite iki gitabo, ni bo bazi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ariko abantu twacuritse ibintu. Uyu musangiranye ndaraza ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ntabwo aje kumusaba amafaranga, ntabwo aje kumusaba byinshi, aramusaba ibintu bibiri gusa. Ya Rasulallah, ngira igikorwa kugira ngo Allah nkunde. Mwumva urukundo rw'abasangiranye, barashaka urukundo rwa Allah, ntabwo bashaka urukundo rw'isi n'aba n'ibintu. Eka intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati izhad fi dunya, isi ntuzayirukanka inyuma, ntuzayikurikire cyane, ntacyo warayihasanze uzanayihasiga, n'ibirimo byose si ibyawe. Reka ibyiringiro byawe, tawhidi yawe, kwizera, reka kwizera isi n'ibirimo, ntacyo bizakumarira. Uzizera umuntu nawe ntacyo azakumarira, uzizera ibintu ntacyo bizakumarira, ntuzizera amashuri yawe, ntuzizera ibyo ufite byose, ntacyo byakumarira fi dunya. Urukundo rwa Allah ntabwo Imana ikunda umuntu kubera ibyo afite byinshi. Reka da, izhad fi dunya. Intumwa y'Imana iramwigisha tawhid, ya magambo nababwiraga raditu billahi rabban, iramwigisha tawhid. Tawhid ni iki? Nukwemera Allah, ukemera yuko Allah ari we byose. Reka kwiringira umuntu, kainan man kana, uwo ari we icyari cyo cyose. Izhad fi dunya, intumwa y'Imana iramuvana kuri isi, jya kwa Allah.
yuhibuka Allah, Allah azagukunda. Wazhad fima inda nasi, ntuzakunda iby'abantu batunze cyane. Abantu bafite ibingibi nanjye reka mbibone, abantu bafite ibingibi reka nanjye mbibone, nta rekana nibyo byose ngo kubera ko kanaka tunze ibi nanjye ngomba kubikunda, kubera ko kanaka ameze gutya nanjye mere gutya. Iyo ntago ari tawhid bavanye Islam, iyo ntago ari imyemerere y'umwemera mana utinya munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yuhibuka nas, abantu bazagukunda. Izi ni inyigisho twigishwa n'umukunzi wacu, umwarimu wacu, uwadukunze, uwatwitangiriwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nawe yahawe itegeko na Allah. Raditu billahi rabban ya tawhidi wa fanu islam. Iyi adhkari nicyo yigisha umuntu gusobanukira, ntago ari ukuvuga abantu magambo, kurangiza gusara ukavuga subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Rimwe na rimwe twabigize nk'indirimbo, subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar, imana niyo nkuru. Ariko ugasanga ibikorwa byacu bitandukanye n'amagambo tuvuga. Astaghfirullah buri munsi turazivuga. Bavanye Islam dhikiri nyayo no kuyisobanukirwa kwanza ikaguhindura mu buzima bwawe. Raditu billahi rabban, buri munsi mu gitondo uvuga y'amagambo, ariko unayatekerezaho guhindure mu buzima bwawe, mu myemerere yawe n'ibyifuzo byawe n'ibyo utekereza byose. Walidhalika nabiyullahi Ibrahim alayhi salam bagiye kumujugunya muri wa muri bavanye Islam. Mwumve tawhidi, mwumve aya magambo yavuze, twigishwa kuvuga buri munsi inshuro zirindwi mu gitondo no ku mugoroba. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Abul anbiya, murebe tawhidi, umuriro arawureba imbere, umuriro uratwika, umuriro urotsa, umuriro ni igihano gihambaye cyane. Niyo mpamvu intumwa y'Imana yabujije abantu kuba wahana umuntu ukoresheje umuriro. Uhana umuntu akoresheje umuriro nta wundi ni munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Imbere ye hari umuriro, abaturage bose bacanye umuriro, bawucaniriye cyane no kumujugunyamo byabanani. Ariko mwumve tawhidi, aya magambo yose intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aratwigisha. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Na magambo umwemera mana avuga buri munsi karindwi inshuro zirindwi, ariko ntago ari ukuyavuga gutya gusa, agomba kukwigisha uko usubiramo ikintu kenshi arakwigisha. Ariko turi hehe no gushyira mu bikorwa ibyo twigishwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim alayhi salam kubera tawhid yari afite bavanye Islam, umuriro uri imbere ariko arizera munyezi Mungu, nta wundi yizeye, nta n'undi yahamagaye bavanye Islam. Yahamagaye Allah, hasbi Allahu niringiye Allah wenyine arampagije. Hasbi Allahu, reka kwiringira umuntu, reka kwiringira amafaranga ufite, ntacyo yakumarira ibyo byose. Iyo aya mafaranga yari kubagira icyo amarira abantu, Firauni ntago yari kuba yagiye ahagiye, Karuna ntago, Qur'an irabitubwira. Twiringire Allah ya jamaa, bavandimwe wa Islam, ndagira inama umutima wanjye, nawe nkugira inama. Niwiringira ibintu, kiringira abantu, kiringira isu, kiringira, ntacyo byakumarira ibi ngibi. Ibrahim, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Arajugunywa mu muriro, itegeko rya munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala riramanuka. Innama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah yahamagaye umuriro, Allah ku giti cye, ya naru, yewe muriro, Allah arategeka umuriro, kuni bardan. Kubera tawhid ya Ibrahim, raditu billahi rabban wa bil islami dinan, ushimira idini w'Islam, ugashimirwa ugashimira yuko uri umuislam, ukanezerwa yuko uri umuislam. Tawhid bavanye Islam, fiqhul adiya wal adhkar. Hari abantu bajya bumva nigisha rino somo kenshi cyane, iri somo ririmo amasomo menshi bavanye Islam. Ni tawhid gusa yuzuyemo bavanye Islam, nta kindi. Udafite tawhid ubuze ibintu bikomeye cyane.
intumwa y'Imana Musa alayhi salam iri kumwe n'umuvandimwe Haruna na bene Israeli Firauni n'ingabo ze Hamana n'abandi bose barabirukansa inyuma ingabo zose zavuye hasi ngo bagiye gufata Musa hamwe na Haruna ariko icyo gihe yaramaze kubereka ibimenyetso umunani hasigaye ikimenyetso kimwe na Musa ntago yarakize ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات إلى فرعون تقاها إنهم إيمان موسى بمنيتو كيندا يابيرتس بمنيتو مناني أريكم مريب جب جوسي يابيرتس قالوا مهما تأتينا بآيات يا موسى نهارونا مجنزوا إبي منيتو بجاري بجب جوسي مغاتوزا نرا نهاغو تشوبرا كوبيمير إيشاري چو جوسي مغاتوزا ني yabazaniye ibimenyetso bikomeye cyane bavanye Islam nta wundi ufite ubuhanga bwo gusobanura ibyo bimenyetso yabazaniye n'abarozi Firauni yarafite bose bari bamaze no gutora shahada yaba bambye yabishe kubera kuvuga la ilaha illallah ariko tawhid bavanye Islam Firauni yiringiye ingabo ze yarafite yiringira ubwami bwe yarafite ariko hamwe n'ibyo byose ntacyo byamumariye ta tawhidi muri we yarafite yiringi ibyo yarafite ariko Musa mumvo yiringe ni munyezi Mungu subhana wa taala na bene Israeli yaragiye kurokora nabo nta na tawhidi bari bafite gusa ryari itegeko rya Allah ya Musa inna la mudrakuna yewe Musa turafashwe twafashwe turirukanyira he murebe imbaraga za munyezi Mungu igimenyetso gikomeye cyane inyuma hari umwanzi imbere hari inyanja nini cyane nta bwato bwari buhari naswe n'intumwa y'Imana Nuhu alayhi salam Allah yamutegetse kubaka iki gukora iki ariko wewe yarakoraga abantu bakamureba bakamuseka gusa uyu muntu ari mu bice ariko yabuze akazi ko gukora ubu bwato arabukora arabujyana he abihoreye gutya gusa ariko Musa la ilaha illallah mumve bavanye Islam tawhid niyo mpamvu tugomba kwiga bavanye Islam twigisha abana bacu twigisha urubyiruko umuntu udafite tawhid ubuzima burakunanira neza ka inan man kana uwari we wese uko waba umeze kose ntabwo intumwa y'Imana Musa yatitiye ntabwo yagize ubwoba muri we yarazi ko umuremyi we ari Allah ni we umuyobora kala yarabahakani ntacyo tuba inna ma'iya rabbi sayahdini ndi kumwe na Allah ranyobora mumve tawhid intumwa y'Imana Musa ulul azmi min ar-rusul inyanja bayigera imbere yayo umwanzi ari inyuma barimo Allah aramubwira ati yo nkuni yawe kubite mu nyanja yitangaza kindi kiraza cya cyenda Firaun nabonye icyo gitangaza kimara kuhagera Allah burya Allah kuri ibintu bavanye Islam aya mateka ari muri Qur'ani ntabwo ari ibintu gusa ni amateka yigisha abantu tugomba kuyabonamo amasomo nta nubwo umuntu ugomba kuyirengagiza agomba kukubaka muri imani mu buzima bwawe Musa hamwe na Haruna na bene Israeli ni nkaho bari bari imbere basohotse mbere Firauni n'ingabo ze ziza nyuma bihikmati min Allah kubera ubugenge bwa Munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nkuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yimukanye na Abu Bakar bamurindiri hanze bashaka kumwica wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah uyu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari kumwe na Abu Bakar bicaye hanze amoko yose y'abakureshi bashaka kwica intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko ari imbaraga zari zihari za Allah intumwa y'Imana ibasohoka ibareba gutyo basinziri nta wundi wabasinzirije ntabwo ari intumwa y'Imana ni Allah ni Allah subhana wa ta'ala intumwa y'Imana iragenda bamukurikira nyuma bamaze kubyuka bibaza n'uburyo byagenze iyo ni tawhid bavanye Islam intumwa z'Imana zari zifite natwe abemera mana tugomba kugira tawhid muri twebwe raduitu billahi rabban wa bil islam dinan ugashimira n'ubu buislam bityo bavanye Islam niyo mpamvu kwiga ari byiza bavanye Islam kwiga ni byiza bigomba guhoraho ntabwo ari iby'igihe gitoya ntabwo ari iby'amasaha runaka
iyo twari kuba tuzi ibyiza byo kwiga idini w'Islam wallahi ntago twari kuzadutakaza ni segonda rimwe ولذلك يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقه في الدين و الله شاكر ibyiza mwumva ibyiza biri he bavane islam urashaka ibyiza igidini sobanukirwa idini nutabikora gutyo urahura nibibi muri wowe muri famiye yawe byose kandi kwiga idini ntago bihageje gusa ntago imana izahembera abantu kubize cyane gutya ngo twicaye mu siti cyane reka da Imana iduhembere gutya ndimo ndavuga gusa ngo she yaravuze birarange reka da Imana izahembera abantu ibikorwa bakoze umunota wawe isaha yawe imyaka yawe niki wayikoresheje iki Imana niki zahembera abantu ntaga Imana izahuzayibwira ngo wambaye makanzu runaka wabaye uwisilamu imyaka ingahe reka da ntaga iby'Imana ari byizahembera abantu ntanubwo Imana inabireba wari inzobe wari igikara wamaraga gutya reka da ibyo nta Imana yagubireba uri mugufiya uri muremure urabyibushye Imana ibyo ntabyireba nta nibyo yitayeho umwe mu basangiranye no bintu umwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yarari kumwe n'abasangiranye ndanyura imbere yabo bari kumwe n'intumwa y'Imana abasangiranye ndo bamwe baramuseka kubera uburyo yarananutse intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam arababwira muramuseka kubera uburyo yananutse ariko kuguru kwe gusa ugushyize kumunzani kuraremereye kurusha umusozi wa Uhud kubera imani ze kubera ibikorwa bye ntabwo Allah rewe uburyo umuntu ameze ibyo ufitunze reka da imani iragushakaho ibikorwa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum ntabwo Allah rewe uburyo mumeze musa mwambaye neza mfite umugore mwiza mubi umwana reka da ibyo imana ntabwo ibireba walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Allah arareba mu mitima yanyu niki mufite mu mitima tauhid mufite imeze gute yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim umunsi mitungo abantu bari bafite abantu duha borudero abantu babuhembwa ngahe batunza ngahe Allah ibyo ntabyo azakubaza nta nibyo nakeneye kumenya walakin yanzuru ila qulubikum Allah rashakure biri mu mitima ya tauhid mufite ni ukwiringira kwanyu mufite nukuhe wa a'malikum nibikorwa ibikorwa imana nibishaka wa quli imalu Allah abwira intumwa yababwire bakore pana gusinzira pana kurangara pana kuzubara ntabwo uzahemberwa imipira myinshi warebye ibintu wumvishe byinshi ibyo byose ni ibintu bitaguhesha n'icyubahiro nta n'ikintu na kimwe wunguka abantu bari ingizo uri muraho uricara imbere y'agapira gusa amaso yose ari ku kantu kamwe gusa ibumoso kakagenda ibumoso iburyo kakagenda ibumoso eshaza aho kajya hose uko ugeze urogeza iki urishimira iki ngo muri inyo yatsinze Ronaldo afite ibitego ibingibi Messi ngo bigenze gutyo birakungura iki mu idini yawe birakungura iki mu rubyaro rwawe niki bikungura muri wowe ahubwo birimo birangiza umutima wawe ufite aya zingahe babazwa n'ibyo ngibyo ishimire wasayira akazingahe ku munsi tahajudi waisaye wasaba intumwa y'Imana kangahe ibyo nibyo bigomba kukubabaza nibyo bigomba kugushimisha walidhalika Allah zatugaragaza ku munsi w'imperuka avanye islam ntabwo abantu bazahembwa gutya gusa avanye islam am hasibtum an tadkhulu aljanna mukeka yuko muzinjira mu ijuru gutya gutya nge nawe tujye mu ijuru gutya gusa walamma ya'lamu llahu alladhina jahadu minkum Allah tari yabanza kugaragaza abantu bagize umwete kurusha abantu imana itari yabanza kutugaragaza uwasari musiti n'utasari musiti ni kimwe uwafashe qur'ani mu mutwe ni kimwe uwasuye abarwayi ni kimwe n'utabasuye niyo mpamvu y'umuntu apfuye aravuga ati ya rabbi subiza kuri isi la'alli a'malu salihan fima tarakt ya Allah hari igikorwa nshobora kuba nari bagiye gukora ariko Allah akaguhakanira uyu mupira abantu tureba ibi bintu byose abantu bizunguzamo gusa buri munsi wallahi tuzicuza kino gihe turimo turatakaza uyu mwanya dutakaza umwanya umunota umwe amasegonda abiri isaha amasaha abiri
ibyo byose tuzabyicuza ejo hazaza ku munsi w'imperuka. Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati, suratul fajr wal fajri wa layalin ashr. Allah ratubwira ati wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawma idhin bi jahannam. Na magambo ya Allah wajia yawma idhin bi jahannam, uwo munsi w'imperuka tuzazana jahannam. Allah zazana jahannam amwumva. Biqudrati Allah, kubushobozi bwa Allah niwe waremye muriro. Wan naru haqqun, abantu bose tuzariba iyo jahannam. Wajia yawma idhin bi jahannam, mwumve Allah burya tubwira. Qur'an urayisoma Allah ni nkaho ari video Imana imira dushushanya uwo munsi w'imperuka. Ni video ni nka uko murimo murandeba ni nako Qur'an yisoma Allah gushushanyiriza umunsi w'imperuka. Wajia yawma idhin bi jahannam, buri munsi dusomerwa izo aya. Wajia yawma idhin bi jahannama, jahannama uwo munsi zazanwa. Mwumve Allah burya tubwire. Yawma idhi yawma yatadhakkaru al-insan, umuntu azahita atangira kwibuka ubuzima bwe bwose. Uzibuka cherisi yose warebye uburyo wafanye, amafaranga yose watanze mupira, imiziki yose wumvise, amavideo byose, ni ibintu byose bya haramu. Uzibuka icyo gihe cyose cyose. Azagira amahirwe wa undu zicuza kuri ibyo bintu byose. Wallahu munazabyicuza. Mwumve Allah burya tubwira muri suratul fajr. Yawma idhi yatadhakkaru al-insan, umuntu azicuza azicuza. Allah azaha uburenganzira, azaba hani igihe abantu babanze bicuze kwanza, kugira ngo Allah nahane abantu bavuge ngo Allah yaba reka nta muntu uzibagirwa ubuzima bwe. Umuntu azicuza azasubiza inyuma, uzare uzirebera video ya ubuzima bwose wabaye, maze umuntu azavuga iki? Yawma idhi yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra, uko kwicuza uko no gutekereza ntacyo bizamumarira. Zicuza ibintu, uzatekereza ibintu byinshi cyane. Iyo ku munsi w'imperuka umuntu avuga ati rero yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati, ubuzima bwanje. Mwibaze bavandimwe Islam, umuntu ku munsi w'imperuka uwo ari wese hata n'umwemera mana ye, yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati, umuntu azavuga ati iyo mbimenya nkiteganyiriza ubu buzima bwanjye. Ubu buzima bwa hano kuri isi ntago ari ubuzima nyabuzima, bavandimwe Islam. Fasamma Allahu hayata yawma alqiyama huwa hayatu haqiqiyya, ubuzima bwo ku munsi w'imperuka nibwo buzima, bavandimwe Islam. Imana irabwita ko ari bwo buzima. Iyo mbimenya nkiteganyiriza ubu buzima bwo kuva ku munsi w'imperuka. Bityo bavandimwe Islam, tauhid, raditu billahi rabban, twemere Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, twizere Allah wenyine. Turacyafite igihe cyo kuba twasaba imbabazi, twicuze kwa Allah. Iki ni igihe bavandimwe Islam. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, Allah ratubwira muri suratul hadid, igihe cyari kigeze abantu batinye Allah. Bavandimwe Islam, ni iki dushaka kubona? Ibitangaza ko byabaye imbere yacu ko ari byinshi. Qur'an irahari na sunna zirahari. Ni iki turindire kugira ngo twemere Allah ukuri ko kwemera Imana? Dukoreshe neza igihe cyacu, tuve mu byaha. Bavandimwe Islam, ntacyo bitumarira ibyaha, ni ingaruka gusa, nta kintu umuntu wunguka mu byaha. Bavandimwe Islam, icyo usarura mu cyaha ni igihombo fi dunya, hano kuri isi. Bavandimwe Islam, turi munsi y'impuhwe za Allah, tugarukire Allah. Imana muri suratu dhariyat, fafiru ila Allah, mwirukankire kwa Allah, mureke kwirukankira ku hantu. Iyi niyo dini w'Islam. Tugomba gushimira Allah watuyoboyemo, wabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya, ukanashimira ukananezerwa yuko Muhammad ari intumwa yawe. Ugomba kumumenya ukamusobanukirwa, ukamenya ibyo yazanye, ubutumwa bwe bwari bugamije iki, yari umuntu ki. Wama Muhammadun illa rasul, ntacyo yari cyo usibye yuko yari intumwa. Bityo bavandimwe Islam, aya masomo
iri somo rya tawhidi cyangwa se rya fiqhul adiya wal athkar riragarura abantu ririgisha umwemera mana ibazo ariko amagambo intumwe y'Imana itwigisha kuvuga buri munsi ukayasubiramo gatatu ri ahanyishuru zirindwi nicyo kwigisha nicyo gusobanura arashaka guhindure mu buzima bwawe bwa buri munsi ولذلك نمهم الله تبغير مري سورة الزخرف وما يعشو عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين إني آية الله نمفي الله ورجع تبغير وما يعشو عن ذكر الرحمن أمون زيتان دكان ينقيب كان يري مهاريوه الله أكيتان دكان نقصين جزيمان نحسوبان نشيرقوا ما سمعها أكيرين غجزا كزوبارا كارانغارا wallahi murebe igisubizo aya ni amagambo ya Allah sayanye muri Qur'ani surati Zukhruf nuqayid lahu shaytanan uwo ngo tumuha shaytan tumuzirikaho shaytan iblis nema vintumwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam atubwira mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu kamathali alhayy walmayt urugero rw'umuntu wibuka Allah usingiza Imana y'abantu bavuga kwibuka Imana gusingiza Imana ntago ari bya bindi tujye twumva abantu ngo biceye hasi ngo subhanallah alhamdulillah subhanallah bihamdi subhanallah alazim uravuga amagambo ukajya kumupfuma uravuga amagambo ugakora ibya ntacye yakumarira yo nga ntago ari ibyo ngibyo abantu twajyaga tubona Umuze twicare hamwe dusingiza Imana. Urasingiza Imana ntago ari gutya basingiza Imana. Usingiza Imana ntago ari dhikiri zazindi ngo muvuge ama. Ni dhikiri kubaka muri wowe. Kwigisha tauhid. Dhikiri iguhindura muri wowe igahindura umwana wawe umugore wawe urugo rwa. ومن يعش عن ذكر الرحمن الله ratubwira uwirengagiza no kwibuka imana no gusingiza imana kirengagiza Allah mu buzima bwe bwose bwa buri munsi ibikorwa byose akora ukirengagiza Allah kwibuka imana nuqayid lahu shaytanan Allah tingo tuguha shaytan Allah guha shaytan ukagenda uzi kuri muragenda wenyine kumburi kumwe na iblis Naye mpamvu intumwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atubwira tujye kuryama soma suratu al-ikhlas suratu al-falaq suratu an-nas ayatu al-kursi amana ar-rasul azkari an-nawm zisome ibuka imana mbere yo kuryama nutabikora mu mvi intumwe y'Imana uburyo kubwira shaytana itakuzira neza kugitanda neza aho ngaho akakunyara mu gutwi mu mazuru byose ukaryamana mbese uri kumwe na shaytana Adhana al-fajri ntuyumva qiyamu layli ntayuzana sari muzima bwawe nta munsi n'umuzabyuka al-fajru zazuyi sari buri munsi saa 3 saa 2 saa 1 izuba ryarenze uri kumwe na shaytana aho ngaho abana bose ubyara barazukuzanira ibibazo ntago wabateguye muri imani ntago wabateguye muri tauhid nawe ku giti cye nawe ku giti cyawe yaba ari nge ubabwira namwe mu nyumva ntago abantu twiteguye turi muri tauhid imyaka yose umuntu afite shaytana atabizi wala ibaza igihe cyose waryamye utibuka munyezi mungu subhanahu wa ta'ala ibaza uburyo shaytana yakureka mbivuge gutyo niko intumwa y'Imana yatubwiye ibaza uburyo umuntu abantu bagendana shaytana bavana islam Allah niyo magambo inuqayidu lahu shaytanan shaytana kubera Allah aramukoherereza fahuwa lahu qarin mwumve bavana islam Allah ntago soza gutyo ngo ahubwa akakubera ubundi qarin n'umuntu mudatandukana gahunda zawe zose ibitekerezo byawe byose ugakora ibintu rimwe na rimwe ntibigende umugore akakunanira mugahora muri ibyo ngibyo gusa abana nibyo nawe ku giti cyawe kwiyobora bikakunanira kubera iki bavana islam kwibagirwa munyezi mungu subhanahu wa ta'ala tauhidi ntayo bavana islam abantu turahuze abantu barahuze bavana islam uhugiye mu bice bavana islam tureke kurangara iki nicyo gihe bavana islam Allah ntabwo asinzire ntabwo Allah ajya asinzira la ta khudhuhu sinatun wala nawm Allah bari marareba uburyo tumugaragira ntabwo Imana isinzire bavana islam niyo mpamvu mwemera Imana ategetswe gusoma iyi ayatul kursi imwigisha tauhid Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-hayyul qayyum من أسماء الله
amwe mu mazina bivuga yuko yasabishije Allah yakira ubusabe bwa ariko banza usobanukirwa ijambo icyo rishaka kuvuga ya hayyu ya qayyum niyo mpamvu biboneka muri min azkari saba wal masa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu astaghithu namagamo mwemera mana avuga buri munsi mu gitondo urahamagara ya hayyu ya qayyum urahamagara Allah tauhid bavanye islam nta kigenda abantu muri iki gihe nta kigenda bizagenda ryari nta munsi numwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yigeze ivuga nta kigenda yari itunze iki nta yamatara ntago yari yafite aya matapi ntago yarahari umusiti yasaragamo ntago ari umeze gutya tuzahura muri ibi ngibi nta kigenda ntago dushimira inema za Allah nta kigenda ufite amaguru abiri nta kigenda uranavuga nta kigenda jya kwa muganga ureba abantu uburyo barwaye tauhid ntayo bavandi mu islam bal tu'thirun al hayata ad dunya wal akhiratu khairun wa abqa ta tauhid abantu dufite twizere munyezi mungu subhanahu wa ta'ala wa man yashu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytanan wirengagiza kwibuka Allah gusingiza imana uwo ngo tumuha shaytan ibilis akakubera umukunzi n'inshuti icyo ukora cyose reka da gahunda zikakunanira ubuzima bukakunarira neza bavanye islam Allah harije yihorera abantu Allah akakwihorera kugira ngo arebe uburyo uzicuza Allah uburyo nagaruka yakakwihorera ugahora mu bintu gahora mu bintu gusa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun mumve Allah uburyo tubwira bavanye islam Allah araduhamagara muri Qur'ani ngo nimukeke yuko Allah yirengagiza abantu bahuguza bavanye islam guhuguza kwa mbere guhugu iyo abantu iyo mumviye aya mukeka ngo ni dhulma umuntu akekaye ko ari dhulma yo kwambura umuntu amafaranga yo ku yabantu babeskoro muri iki gihe murabaza y'ubujura ari abantu bakekeye dhulma nk'ari yongi ariko dhulmi ihambaye cyane bavanye islam ni dhulma yo kubangikanya munyesu mungu subhanahu wa ta'ala no gudaha ukuri Allah iyo niyo dhulmi ikomeye cyane dhulma ikomeye cyane ni iyo ngiye bavanye islam umuntu kutamenya swala salatul fajr kaisara saa mbiri saa munani saa tatu saa ine ugahaguruka Allah ugatangira ukimiswala urakimiswala se ubundi adhana watoye ni yarya Allahu akbar Allahu akbar kureka sari basari iki iyo niyo dhulmi ikomeye cyane bavanye islam kutamenya umuremyi wawe Allah wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun nimukeke yuko Allah yirengagije ibyo abantu bahuguza bakora dhulma iri mu bwoko bwinshi hari umuntu ukora dhulma ku giti cyawe ugakora dhulma abandi hari na shirki nayo yinjiramo dhulma inna shirka la dhulmun adhim nkuko Luqman yabwiraga umuhungu ngo nimukeke yuko Allah sinziriye Allah tarimo arareba abantu ibintu bakora imana Allah idufitiye impuhwe bavanye islam ukora ibyaha buri munsi ukivuruguta mu byaha buri munsi imyaka yose ibyaha Allah araguha umwanya ukira wicuze ije umuraza gusarira Ramadhani uyu ni umwanya wo kwicuza Imana ikakwihorera umuntu ukajya mu byaha gusa ukabyivurugutamo gusa mashallah ukanashimira Imana ukabona yuko ari ryo terambere ariko wallahi hari igihe Imana igufatirana hano kuri isi aha ngaha kuri isi nita gufashifasha mugenzi wawe zose ni impuhwe z'Imana kuri wowe bavanye islam tugarukire Allah dusaba Imana imbabazi ibyihe twatakaje inyuma n'ibyi twatakaje ubuzima bwacu mu bintu iki ni igihe bavanye dufatirane cyo ni igihe illa man taba wa amana wa amila amalan salih keretse wa wundi uzicuza numwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti nukuri cyasarira kebyiri saba Imana imbabazi ariko shyiraho gahunda shyiraho ingamba niki uje nyuma yuko kwicuza n'izihe ngamba ufite wemere Allah niko Allah tubwira illa man taba wa amana ukagira imani noneho wa amila amalan saliha ugakora ibikorwa byiza Allah arashaka abantu bakora ibikorwa bitunganye binoze bisukuye biri kuri gahunda
numve Allah burya inkuru nziza abantu fa ulaika yubaddilullahu sayiatihim hasanat abo ngabo nibo ibyaha byose bakoze igihe batakaje nyuma yo kwicuza neza bakemera imana bagakora ibikorwa byiza ibyaha byose bakoze yubaddilullahu sayiatihim hasanat Allah abihindura kuba ibyiza ibibi byose imana ibihindura ibyiza wataibu minadhambi kamalla dhambalahu wicujije ku cyaha nta cyaha yandikirwa ariko ni ryari uzi Allah yaraguhaye kubaho igihe kingana gute hano kuri isi shaitani ntagushike akumvishe yuko usigaje imyaka 30 utangire wishyiremo proje y'imyaka myinshi reka da idha amsayta fala tantadhiru sabah nubona bugorobye gutya ya masa ntutekereze yuko alfajiriza kugusara niba ushaka gusarira kebyira alfajiriza qiyamul layl byuko uzisara niba ushaka gukora tauba yikore none aho wicaye musite ntaguzi ko bada la ishayi ugera mu rugo ntawubizi ntaguzi biza kuba biri imbere wa idha asbahta fala tantadhiru almasa nubona mu gitondo bugukeye burakeye uri muzima subahna wa subaha almulku lillah ntuteke yuko kumugoroba uza kuza kwagera kora ugifite umwanya wo gukora van islam nibyo uzasanga imbere ejo hazaza ku munsi w'imperuka nibyo bizakuvugira nuhura n'ibibazo Numwe imana Yunus yahuye n'ibibazo ariko yabaga mu bantu basingiza Allah bibuka imana kuri ko kwibuka imana pana bya bintu byo muri iki gihe wala yathkuruna Allah illa qalila injari abantu badafite imana nyayo bibuka imana basingiza imana ni gacya cyane baha imana iminota mike cyane ariko indi minota yabo gahunda zabo zindi nibyisi gusa ariko abemera imana nyakuri igihe cyabo cyinshi bagiha munyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Yamhamu ya Allah tubwira muri surati Dhariyat bikorwa bya bimeramana kanu qalilan min al-layli ma yahjaun ngwijoro ijoro baryama amasaha makeya ariko twarabicuritse turaryama cyane ntuwamenya n'uburyo turyama muri iki n'amasaha umuntu aryama ntayazi naye agomba kuryama ntayazi isaha uryamiraho ntuyizi nibyukiraho umuntu ntayizi mbese rimwe na rimwe natwe twaribagiwe ku giti cyacu afanye islam twige yaba ari nje uri murababwira aya magambo yaba ari wowe uri muranyumva twige dusobanukirwa uwislam urashaka kubaho neza sobanukirwa uwislam urashaka gutunganirwa sobanukirwa uwislam urashaka iki byiza byose menye uwislam nushaka ntagira icyo utunga mu buzima bwawe ariko ntuzaburi uwislam mu mutima wawe la ilaha illallah muhammadur rasulullah imani nyayo tauhidi nyayo bicho afanye islam Allah aradushaka yuko dutunganya neza ibikorwa byacu Allah icya dukeneyeho dutunganye neza urahumeka shimira Allah wakoze tauba Allah aratubwira ati kabi umwemera imana iyo wa icyaha cyari cyo cyose wakora uko cyaba kingana kose igihe cyose uzegera Allah ukamwicuzaho ukicuza kuma Allah arakwakira abafanye islam kabi niyo waba usigaje kabeni wa busigaje segonda rimwe kugira ngo rehe kuvema Allah ari tayari kukwakira inna Allah yaqbalu taubata 'abdin ma lam yugharghar au kama qala sallallahu alayhi wasallam Allah yakira tauba y'umwemera imana y'umugaragu umwemera imana igihe cyose roho itari yagera hanga Allah ari tayari kukwakira ariko roho nirenga hanga nka Firauni uburyo yashatse kubigenza la ntago bishoboka bicho avanye islam igihe dufite ubuzima bwiza dukore nayo mpamvu ni sadaka nziza utanga ufite ubuzima bwiza apana ya sadaka utanga umaze kugera mu myaka 80 ngo maze gusaza n'ubundi ngo ba kadi sadaka imana irakira ariko bamaze kugusangamo uburwayi ukavuga uti ngo n'ubundi ntacyo nsigaje hano kuri isi ukavuga uti ngo mujye gutanga sadaka musite bakibaza uyu muntu ko yagize imana izagenze gute kumbe arindire marakul maut Uburashaka gutanga isadaka ariko ugera muri ya myaka intumwa y'Imana yatubwiye amaru ummati ma baina 60 wa 70 ubuzima bw'abantu banye ni hagati y'imyaka 60 na 70 ubu nibwo ushaka kuzakora istighfar nibwo ushaka kuzasari tahajjud ya myaka intumwa y'Imana itubwira hagati y'imyaka 60 na 70 iyo umuntu yigejejeho ni abantu baba barindire kuvuga inna lillahi wa inna ilayhi rajiun walidhalika tufiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa umruhu 63 numwe imana fi imyaka 33
ariko umuntu aragira mu myaka 60 55 70 arakiruka nk'inyuma y'isi. Nimpamvu intumwa y'Imana atubwiye umusaza w'umusambanyi. Iyo bavuze umusaza umuntu utangiye kurenza imyaka 40, 45, 60 urakiruka nk'inyuma y'ubusambanyi. Allah ntago azakureba n'ishisho ry'imwe. Iyo ntago ari imyaka yo kujya mu bya, ni imyaka yo kwicara hasi ugashimira inema za Allah. Bavandimwe Islam, dutinye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dushimire Allah twe dufite ubuyisilamu bavandimwe, dufite Qur'an. Turabona n'abamenyi batwibutsa bavandimwe Islam. Hari abandi batigishwa ibingibi, hari abandi bigishwa ibindi bavandimwe Islam. Hari abandi bigishwa ibindi. Aho kugira ngo babahamagarire gutinya Allah bakabahamagara none yo gusuzugura Allah. Twashimiye Imana ko dufite Qur'an. Twashimiye Imana ko turi kumwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi yitabye Imana ariko turi kumwe nawe. Amasomo ye na n'ubu turacyayumva. Buri munsi no mu isala turamuvuga. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ko dufite umutekano bavanye Islam. Ko ntacyo tubuze. Turaza gusari tugasohoka. Subuhi abantu barajya gusari nta muntu gukoraho nushaka kugenda sanga niki tubuze bavanye Islam tuzagende tubwire Allah ngo nta mutekano twari dufite adhana turayumva bamenye mashallah dushimire Allah igihugu cyacu kiduha uburenganzira dawira korwa na no umukanya afite amafuta abantu binjiye idini abantu bari injira idini amasaha 28 ubu Islam alhamdulillah niki twebwe abayislamu mu Rwanda tubuze niki tuzajya kubwira Allah. Hari abantu ku munsi umeruka bazavuga ya Allah twari turi ahantu nta mutekano dufite ntacyo mwumve ariko Allah buryo azabwira abantu alam takun arudullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Isi ntabwo yari ngari kwe kimutimu cye ahantu afite umutekano niki twebwe tubuze bavanye Islam abayislamu mu Rwanda niki niki uzabwira munyezi Mungu niki wabuze iki ni igihe bavanye Islam tugarukire munyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aracyadukunda abavanye Islam. Dusabe Allah duhe igihagararo muri idini. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Hadha hakadha 'allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Uku niko intumwa y'Imana yatwigishije. Umwemera mana guhozaho usaba Allah guhe igihagararo muri idini. Aguhe iherezo ryiza. Nta mbaraga ufite, nta n'ubushobozi usibye za Allah. Imbaraga za Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Niwizere shaytani ntagushuke akubeke nguri muri asari kano kanya mashallah uragerageze. Eh ntagushuke nguri muri urafunga hari abantu ndajya kwa muganga. Hari abantu shaytani agushukira no mu bikorwa by'izurimo. Ukumva yuko mashallah wamaze kujya mwijuru. Oya. Gira nagahinda gira nubwo ibi bikorwa ukora Allah arabyakira. Niyo mpamvu Ibrahim na Ismail bakimara kubaka al-Kaaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah twakire kino gikorwa dukoze. Gira nubwoba muri wowe. Bityo bavandimwe Islam mwemera mana ugomba kumenya uburyo uri murabaho buno buzima bwa hano kuri isi. Uko bukeye, uko bwije. Ni nako ukugenda, ukubyuka, kuhagarara, ni nako shaytana ari kumwe nawe. Nunga Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aratubwira ati inna shaytana shaytana agenda mu muntu nkuko amaraso kugenda uko amaraso agenda yirukanka mubiri wawe ni nako shaytana nawe ntago mutandukana shaytana ufite imyaka 10 muri kumwe 20 muri kumwe 30 40 50 70 iyariyo yose hatta fi akhiril lahza no kugeza ku munota wanyu ubuza ni isaha isegonda kugira ngo uve muri shaytani muri kumwe. Ntabwo umuntu ugomba kwizera ngo niyo mpamvu ugomba kumenya buri walidhalika niyo mpamvu intumwa y'Imana buri munsi yigisha umwemera mana fiqul adiya wal azkar irakubwira ni winjira musiti aramagambo uvuga Allah kurinde shaytani uje musiti mu mwezi y'Imana ariko urabwira Allah ya Allah ndinda na shaytani. A'udhu billahi al-azim wa biwajhi al-karim wa sultani al-qadim min ash-shaytani rajim. Na magambo uvuga. Urinjira musi turasaba Allah kurinde na shaytani. Kandi uje kugandukira Allah. Shaytani ntaha natandukana n'umuntu avanye Islam. No mu isala gusanga. No gusohoka mu musigiti. Ntumwa y'Imana irakubwira uvuge Allahumma
Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma inni asaluka min fadli. Ya tawhidi wa vani islam. Urasoka musiti wallahi. Umaze gusabimana hanga. Wasingije imana wasabye imana imbabazi ariko nibihagije urasoka musiti intumwa y'imana iracyakwigisha usotse hanze ariko komeza wiringire Allah ntiwiringire ibyo ugiye mu kazi kawe cyangwa se ibyo ugiye mu bucuruzi bwawe reka da saba ingabire za Allah imuwezi imana Allahumma inni as'aluka min fadlik ibaze igihe cyose winjiye musiti uvuga aya magambo nayizera ufite tawhidi muri wowe uzahura n'ikihe kibazo ariko abantu reka da twatandukanye no gusingiza munyezi umungu subhanahu wa ta'ala Intumwa y'Imana irakwibutsa tawhid iri somo nta kindi byigisha abavandimwe Islam ntago ari ibintu ngo nzabigisha ngo dufate amadua gusa reka da ngende mu ndashaka kubagaragariza amabanga ari muri aya madua ari muri uko gusingiza Imana icyo yigisha umwemera mana arakwigisha tawhid Allahumma inni as'aluka min fadlik ninde usabye urasabye Allah usabye Imana ntago ari byayo ndibyo gusoka kuguru kw'imoso kw'indyo ngo uragiye gusa reka da tekereza kuri ibyo bintu uvuze Allahumma inni as'aluka min fadlika ya Allah uhamagaye Allah mwizina ry'icyubahiro ismul jalal Allah as'aluka ya Allah ndagusaba min fadlika mungabire zawe naye mpamvu y'abantu baranje gusari yaumul juma n'izindi swala fantashiru fil ardu wabtahu min fadlillah mushake mukore intishar musoke hanze mushakisha wabtahu min fadlillahi mushakisha ingabire za Allah ariko mwumve Allah aracyakomeza ntago umwemera mana agomba gutandukana na Allah nta segonda nari mugomba gutandukana n'Imana wazkurullaha kathira muzarusheho kwibuka Imana cyane business uzabugema akazi uzabugema amasomo uzabugema ntuzayiringire ahubwo mu buzima bwa uzaburimo hanze wazkurullaha kathira uzibuke Allah cyane naye mpamvu intumwa y'Imana iratubwira nusohoka musiti uzavuga uti Allahumma inni as'aluka min fadlik ya Allah ndagusaba ingabire zawe ariko bisabe ufite n'imyemerere y'ibyo bintu urimo urasaba ufite tawhidi muri wowe ntago ari ibintu by'ururimi gusa gusa mwumva andi magambo usozerezaho Allahumma asimni minash shaitanir rajim ya Allah nkwikinzeho ndinde na shaitani wavumwe urasohoka musiti ugiye guhura n'ingabire z'Imana urasaba ingabire z'Imana nkuko Allah kubwira ntugomba kumwibagirwa n'isegonda na rimwe ni nakugomba kumenya yuko umwanzi wawe mukiri kumwe ariko umukurinda ninde ni Allah saba Imana ikurinde shaitani ni ibintu bihoraho bavandimwe Islam iyi tawhidi mwemera mana ahorana nayo igihe cyose ubivuge kenshi bisobanure kenshi uzabyumva neza bavandimwe Islam bizaguhindura muri wowe hago ubuzima bwose wasoma izi dua uko gusingiza imana ubuzima bwose gahunda zawe zose maze mu mutima wawe hakomeze gukundamo umupira cyane naye gubishoboka vanye islam ariko igihe cyose uzabona yuko ibyisa ari byo bifite umwanya cyane umenye yuko hari ikintu kibura muri wowe hari ibindi bintu bibura nuzicara musiti ugatangira kumva ubunebwe no gusinzira no kumva yuko ngo byagenze umenye ko hari ikintu cyari cyabura mu mutima wawe Nema hamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubwira ati uzaba ufite ibintu bitatu mu mutima we kana wungu wazaba ryohe na imani na iman thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman bitatu zabo bifite mu mutima wawe bikakuba mu maraso yawe wajada bihinna halawatal iman azaba maze kuryoherwa n'uburyohe bwa iman ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma ichambere tawhid ya mbere ikomeye cyane kuba Allah ni numwe ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu mutima wari byo akunda kurusha byose nta kintu agomba kubanza ibyo bintu bibiri ni Allah Allah yamubwiye intumwa y'Imana yamutegetse nta kindi ni ugushyira mu bikorwa naye mpamvu muri bya bintu hafi 10 Allah yatubwiye muri Qur'an surati Taub قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وعشيرتكم جاء بينو بيجزه كبين نشومي هافي بين نشومي إبين هبا نبكوندا كان الله يتبقي يكون ها إبي بينو كوري نشومي ها قمون ها قمبا كبي كوندا كوروشا الله ننمي أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فترى إيجيه چوس إيبي بنيچوم منزا بكوندا كروشا الله أكا بكوندا كروشي نمغي إيمان أكا بكوندا كروشو إسلام
imana itifatarabasu tuzarindire niki tuzarindira Allahu a'lam tuzakiza tubaho ryari imana nibiza bafani islam naye mpamvu Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu an as-sabiquna al-awwalun baba ndi binji w'islam bwa mbere Sa'd bin Abi Waqqas amateka twiga baza umwana mutoye urangije primaire secondaire Sa'd bin Abi Waqqas nini habyeze ariko mubaza abazi iki bose aba bantu byose byaharamu tujye tubona bose arabakubwira ariko mubaze Sa'd mubaza abantu 10 ba mbere binji w'islam ntabwo buri twiyetse twicaye hanga buri wese yibaza icyo gisubizo yisubiza Sa'd bin Abi Waqqas afite umubyeyi we ariko avanye Islam yagize tawhid muri we yarutishije ibintu byose abirutisha byose bya bintu 10 mbabwira muri surati Tauba Mama we yaramukunze cyane yamugiraga ineza ariko wallahi ntago yamurutishije Allah ntago yamurutishije intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi ntiyamurutishije ubuIslam yaramubwiye wallahi inni uhibbuki ya ummi ndagukunda ye mama wanje ndagukunda pe ntago nshobora no kuzakwanga ariko ntago nshobora kukurutisha Allah n'intumwa yawe wallahi law kana laki alfu nafs Allah guhaye roho igihumbi fakharajat minki nafsan ba'da nafs rohi mwikagenda ikuvamo ikuvamo zose igihumbi ma taraktu hadha dini li ay hayi din ubuislam Allah sinamureka inumwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ntago namureka nyina wese akomeza kurya iyi niyo iman ubu nibwo buislam wavanye islam Islam ni ukwigisha uburyo bwo kubaho irakubwira uburyo ugomba kubanira umugore wawe Islam irigisha umugore uburyo agomba kubanira umugabo wawe irakwigisha uburyo ugomba kubaha ababyeyi wawe irakwigisha uburyo ugomba kubaho nk'umuntu umuntu nyamuntu apana umuntu utari umuntu irakubuza ikakubuza icyakugira akama icyari cyo cyose murewe avanye Islam iman inumwe y'Imana ngo ifitemo inzego zigeze kuri zingahe wa adnaha igice cyayo cyanyuma muvu w'Islam avanye Islam imani ya nyuma yo hasi ngo ni ugukura ibuye icupa icyangira icyakwangiza umuntu ukagikura mu muhanda muvu ubwo w'Islam avanye Islam iyi niyo Islam yigisha abantu amahoro yigisha abantu kubana neza Islam irakubwira nugenda mu nzira ugahura n'igishishwa cy'umuneke utekereze yuko umwana ashobora kukinyuraho ijisho rikavamo utekereze yuko umuntu wari wese yarinyura Islam ikakubwira kuraho kiriya kintu kuraho icupa iyi niyo dini w'Islam uko abambaye kose uhuye nibuye rikureho umugore arajya mu muriro wa jahanamu kubera kutagira impuhwe zo kugira impuhwe ipusi yanze kuyirekura kugira ngo ijye guha ijye kwishakira riziki yanze no kuyigaburira murebe bavanye Islam fa adkhalahullah annar Allah yamwinjije mu muriro wa jahanamu kubera kutagira impuhwe ipusi iyi niyo Islam undi muntu yinjira mu ijuru kubera yagiriye mu imbwa imbwa isho yagize inyota afata ikirato cy'agisuka amazi wallahi murebe iyo dini w'Islam vanye Islam Islam ikuhamagara no kugirira imwe inkoko ugiye kubaga imwe idha dhabahtum fa ahsinu dhabha nujya kubaga ni inkoko za cyazi cyuma cyawe uki uyibage neza iyo niyo dini w'Islam itarasize ikintu cyari cyo cyose ma farratna fil kitabi nta kintu twasize muri Qur'an usibye yuko twakigaragaje wa kulli shay'in fassalnahu tafsila buri kintu cyose twagihaye ibisobanuro nyabyo sallallahu alayhi wasallam aratubwira ati a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalika ubuzima cyangwa si imyaka yabantu banje umma wanje aya magambo kwanza aratugaragariza umma yabanjirije ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yabahayeho kubaho igihe kirekire nicyo ashaka kutugaragariza ubwo ni na byiza n'umwemera amana kumenya no gusobanukirwa umma zabanjirije intumwa y'Imana bo Allah yabahaga kubaho igihe kingana gute ariko ntago ari ryo somo nshaka kwigisha ariko turimo turavuga kuri umma ubuzima bw'abantu banje buri hagati y'imyaka 60 na 70 ubwo no kuvuga ko
intumwa y'Imana kuvuga aya magambo, ariko murebe amagambo y'intumwa y'Imana irigisha neza akanasobanura. Wakalilun man yujawizu dhalika, ngo ni bakeya cyane, umubare uzaba ari mukeya ku bantu bazaba barenza iyo myaka 70. Naya magambo wa kalilun aratugaragariza yuko hari abantu bazarenza iki iyo myaka. Ariko iyo hadithi ikatugaragariza yuko n'abantu benshi benshi nibo batazarenza iki iyo myaka. Ariko bavanye Islam hamwe n'ibyo byose, nta muntu uziki Imana yamugeneye imyaka Allah yamugeneye kuba hehe hano kuri isi. Ariko bavanye mwe, Allah yo waturemye yagerageje no n'imyaka abantu babaho, Imana idushirira mu byiciro. Ibi bintu umuntu agomba kubisobanukira, kandi nta nubwo ari n'ibintu bihambaye cyane. Mvanye Islam ni ibintu, reka mbabwire, iyo umuntu amara mu nda amezi angahe? 9. Hari abamaramo wenda nyuma y'amezi 6, 7, 8, ariko amezi amenyerewe n'amezi angahe? Ni 9. Iyo umuntu avutse hari icyiciro ahita ajyamo cy'umwana w'agahinja, byasobanutse? Umwaka umwe, imyaka ibiri, iby'igiciro byose Allah niwe wabidushyiriyeho. Bavanye Islam ni iby'igiciro bigiye bitandukanye. N'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hari uburyo yatugabanyirije bino byiciro. Igisubizo cyawe ndakigusubiza ni isosa y'amagambo. Ubu ni hari nshaka kugira ngo wenda dusobanukirwe neza ibi byiciro, abantu tugomba kubisobanukirwa. Bavanye Islam iby'igiciro umwemeramana abaho hano kuri iyi si. Udasobanukiye bino byiciro rimwe na rimwe hari igihe ubuzima bukunanira neza neza. Ariko kugira ngo usobanukirwe bino byiciro neza, ntabwo ngiye kubigusobanura muri iminota dusigaje, ariko bavandimwe Islam ikintu wakwifashisha neza kumenya bino byiciro, soma Qur'ani, Allah arakugaragariza bino byiciro uburyo Imana yabipanze neza, n'uburyo umuntu agomba kubibamo, n'ibikorwa ugomba gukora, n'ibyo ugomba kwiga, n'ibyo ugomba kwigisha. Ibyo byiciro iyo ubyirengagije bavandimwe Islam, ubuzima bwawe burimo urabwangiza neza. Birasobanutse bavandimwe Islam? Ibi byiciro ni ibyiciro umuntu agomba kumenya. Allah yabitubwiye muri Qur'an no kubagaragu be beza n'intumwa z'Imana n'abahanuzi. Tunabyigishwa n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ubu buzima bwose rero umwemeramana aba mu hano kuri isi, imyaka Allah gubaho ko hano kuri isi, nta muntu yize bavanye Islam, nta muntu uzi igihe uzamara hano kuri isi. Wama tadri nafsun madha taksibu hadan wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Hari ibintu bitanu umwemeramana atajya amenya, no muri ibyo bintu bitanu hari no kutamenya ubuzima bwawe Allah yaguhaye kukugena hano ni bumeze gute. Ariko bavanye Islam hari amagambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hari n'amagambo dusoma meza muri Qur'an atugaragariza bino byiciro, uburyo umwemeramana agomba kubyitwaramo, n'ibikorwa byakagombye kukurangwa. Buri cyiciro hari uburyo Islam yakitubwiye. Urugero naguha tutagiye kure, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam icyiciro cy'imyaka 7 kugeza ku myaka 10. Iki cyiciro intumwa y'Imana hari uburyo yakitwigishijemo. Urabyirengagiza urahura n'ingaruka. Uwo ari we wese, ka inan man kan, uwo ari we wese bavandimwe, upfa kubura ikiremwa muntu. Waba uri umuyisilamu utari umuyisilamu, uyu uri umuyisilamu noneho kiba ari ikindi kibazo, kiba ikibazo cyangwa kikaba igisubizo kuri wa wundi uzasobanukirwa kino cyiciro. Icyiciro cy'imyaka 7 kugeza ku myaka 10 ni imyaka ingahe iyo ngiyo? 3, 7, 8, 9, 10. Ni imyaka ingahe? Imyaka 4 ni imyaka ni icyiciro intumwa y'Imana yatugabanyirije. Mwumva uburyo iki cyiciro intumwa y'Imana itubwira. Muru awladakum bisalati wa hum abna'u sab'a sinin. Mwi ijambo intumwa y'Imana yakoreshe ngo muru, ubundi biva mu ishinga amara ya muru, mutegeke abana banyu gusari bafite imyaka ingahe? Murumva kino cyiciro? Ntago ari amagambo yanjye, ni amagambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ari na wahyi yabonye kwa Allah. Intumwa y'Imana irigisha ababyeyi, irigisha abarezi, irigisha uri wari we wese urera umwana wari wese. Iki cyiciro cy'imyaka ingahe? Evangelist Islam
umwaka ugizwe n'iminsi 360 ntago ugomba gukuramo umunsi umwe muri iyi myaka ko ari ine ntago ugomba gukuramo umunsi umwe ngo nuw'ikiruhuko ntago ugomba gukuramo umunsi umwe cyangwa ukwezi n'imyaka ingahe ya Islam Allah arategeka abayisilamu arategeka umubyeyi arategeka umurezi uwo ari we wese iki cyiciro cy'uyu mwana iyi myaka ine igizwe umwaka umwe igizwe n'iminsi 365 uyu mwana ugomba kumutegeka gusari mwumve Allah uburyo Islam irera umuntu ikiremwa muntu imyaka ingahe ya Islam ibaze wowe wisubiza amaso inyuma amateka yanjye imyaka 7 kugeza ku myaka 10 imyaka 4 natojwe iswala koko ese ngiye umubyeyi iki cyiciro ku mwana wanjye bimeze gute gahunda ufite yo kurera umwana muri iki cyiciro cy'imyaka 4 imeze gute ini dini w'Islam w'Avanislam umunyarwanda araza akakubwira uyu munsi ngo igiti kigororwa kikiri ariko hashize imyaka 1435 nge nawe tutari twavuka Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aratubwira kino cyiciro uburyo tugomba kukitwaramo. Aha, mwumve ikindi cyiciro intumwa y'Imana tubwira rero. Wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 sinin. Nibanga gusari, muzaba kubite nyuma ya myaka ingahe? Niyo mpamvu abamenye bakubiye gukubita umwana utari wagera ku myaka 10 ni haramu. Uri ibeshye ugakubita umwana abazungu muri kige bashyizeho ibihano mujya mwumva ngo ubibeshye kubita umwana se ariko bavanye islam intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam iraguhakanira ntago yemere gukubita umwana muri imyaka iraguha uburenganzira kumukubita afite ya myaka 10 ariko rero ko yanze gukora iki yanze gukora iki umwana y'imyaka 8 muri iki gihe yanga gukora devoire yakureba nabuka mukubisa uruye hari umwana nigeze guhura nayo umubyeyi arimo aramwirukanza nugaruka ndakuvuna sha Hey, ano mutuka nibitutsi wala umwana muto yiga primaire atari yaje n'imyaka 8 uramushaka iki uyu mwana uyu ni intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aratwigisha kintu kicira turimo turakirera gute aha nyuma y'imyaka 10 kugeza ku myaka 15 ni ikindi kicira intumwa y'Imana uburyo igomba gukora iki irakwigisha uburyo ugomba kurera umwana ibi byose bavanye islam n'ubu islam ariko rimwe na rimwe iterambere twiha sinzi ngo ibiki kwirengagiza uwislamu bwacu umwana akagira imyaka 20 ngo kitoto cyangwa kiski ukamva umubyeyi ngo ariko niwe mutoto wamemutoreye azana ubundi se ninde wari kumutoreye azana atari we ngo ibi bitoto byasukize ni byana haramu habisikiyage wavanye isilamu wirengagije ibintu bikomeye cyane n'umwana akivuka bismillah intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam yafataga hasani na husayn abuzukuru be akababwira ati u'idhukuma bikalimati llahi tama min kulli shaytanin wa hama wa min kulli aynin lama ubu ni ubusabe bw'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam asabira abuzukuru be bakivuka kugera kuri ya myaka avanye islam ntabwo intumwa y'imana yigeze itandukana no gusabira abana be hasani wa husayn abasamira idua twebwe ababyeyi dusabira idua abana bacu umwana kino cyiciro mbere yuko agera muri ya myaka yo gutangira kumubwira la ilaha illallah nta kindi wosabwa umubyeyi gaburira umwana wawe mukurikirane mukunde akiri umwana nta bwenge afite ariko ikintu usabwa niki nuko umuragiza munyezi mungu subhanahu wa ta'ala ugafata umwana wawe mbere yo gusohoka mu rugo umubonye mufateho umuvugite u'idhuka bikalimati llahi tama min kulli shaytanin rinda umwana wawe mbere yuko agera muri cya cyiciro cyawe muvaneho shaitani ntamwegere shaitani nababwiye bavani uva mu nda ya nyina shaitani ari kumwe nawe wagera imyaka 15 aha cya cyiciro kindi noneho icyiciro gikomeye cyane imyaka 15 Islam ikakubwira wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin icyo ukora cyose uracyandikirwa byasobanutse imyaka 15 icyo ukora cyose ukora iki uracyandikira ugakomeza ya myaka ukageza muri imyaka 40 noneho imyaka 40 Allah hari uburyo yitubwiye niyo mpamvu intumwa nyinshi zaha ubutumwa zifite imyaka ingahe 40 wagera muri iyo myaka ugakomeza 50-60 ukabugeze muri ya hadith iyo myaka yose bavanye islam intumwa y'Imana iratubwira iti uzagira amahirwe yo guhabwa kubaho igihe cyari cyo cyose khayru nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu umwiza mu bantu ikiremwa cyiza mu bantu nuwo Allah zaha kubaho imyaka iyo ari yose uko yangana kose wa hasuna amaluhu ibikorwa byiza bikaba ari byiza muri we imyaka yose
wa sharrun nasi man tala umruhu wa saa amalu. Umuntu mubi mubana nuwo Allah azabaha kubaho igihe kirekire, imyaka 40, 50, 80, 90, 70. Wa saa amaluhu, iyo myaka yose Allah aguhaye ibikorwa bikaba ari bibi. Bavanye Islam, tauba ya Allah, imana yakira ukwikiza k'umuntu igihe ruhu itari yagera hanga. Allah yakira ukwikiza kwawe. Ushobora gukora tauba mbere y'umunsi umwe y'ukuvaho, ariko ninde ukwizera ukwizeza yuko uzakora iyo tauba icyo gihe. Dusabe Allah yuko ubuzima bwacu yadushoboza kuba mu bantu barangwa no gukora ibikorwa byiza. اللهم تقبل منا فإنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين يا إله الأولين والآخرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. اللهم تقبل منا فإنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام المسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.